ukomeze gahunda y'urugendo, bizera ko padiri ubwo ari hafi, ariko tugira ngo tunabanze tubaze abantu niba urugendo koko barurimo, niba barimo gusoma neza ibyakozwe n'intumwa, niba abakeneye guhekwa bafite ababaheka, niba do kugira ngo bintu tudasanga twabigize nk'ibintu biri aho ngaho, kuko inshuro zose abakristo batwaye ibintu uko biboneye twarazibonye, kandi twagiye tubona ingaruka z'ibintu abantu batwaye nabi uko bigenda. Rero kugira ngo kubera nk'abantu batigeze basenderezwa, bashobora kwibwira bakavuga bati ntacyo uzabitwara uko ntacyo bivuze, hanyuma igihe nikigera dusenderezwe. Ariko ngira ngo bamenyeshe ko abantu bazaba bagiye gusenderezwa bwa mbere, nimukine n'ibintu, ikintu iyo ugikoze nabi nta musaruro ukibonaho. Iyo ni ukuri duteguye nabo amasakaramentu ntacyo akumarira, iyo uteguye rero nabo isengesho naryo ntacyo ritanga, niba uteguye nabi isenderezwa ntacyo ubona. Rero ni ibintu by'ukuri bisanzwe abantu bagomba kumenya. Abaro ngira ngo abantu bagomba kumenya, umuntu agomba kugira umuntu umuyerekeje mu rugendo rw'isenderezwa, kandi bibaye ngombwa abantu bose barurimo ejo bazatwandikira batubwira ko bafite abantu babaherekeje abahetsi babo. Ikindi abantu bagakurikira neza ibisabwa, cyane cyane kuzirikana igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ko kirimo ubuhamya bukomeye, kirimo ububasha bwa Yesu Kristo bwigaragarije mu butumwa, kirimo ubuhamya bwa Pawulo n'abandi. Ukabona neza ko koko nibwo buzima ubundi bwa Kiliziya, nibwo buzima kuwemera Kristo yagombye kuba agaragaza. Bikumvikana ko rero umuntu utazabikurikira akabifata akabishyira ku ruhande, mu by'ukuri nitujya no kunasoza ushobora kuzavugana ni bande biteguye gusenderezwa, ni bande bumva bagenze neza bikwiye, hanyuma tumenye abari. Igisirikare cyose gitegurwa neza, ntabwo umuntu apfa kujemo. Ni kero nashaka kubibutsa mu by'ukuri, ariko ubundi kugira ngo duhe ikaze padiri niba ari hafi kugira ngo adutangize, birumvikana n'isengesho kandi akomeze n'inyigisho yaduteguriye. Murakoze. Padi, fungura mikoro. Menya ari Foster arimo vuga. Yeza kuzwe. Simbizi. Na iPhone yarif. Yeza kuzwe. Eh, iteka ryose. Iteka ryose. Navugaga ko mbese ari bikira mari uzagenda afashe buri wese akaboko. Mu byo umuntu agomba kwibuka ibyo irimo byibanze. Je bikira mari yamfasha guhura na Roho Mutagatifu, ufasha avuga ubuzima bwanjye. Nyuzuze ingabire zose nkeneye kugira ngo nshobore kuba intumwa nyayo ya Yesu Kristo. Mu by'ukuri burya kuvuga igikoresho ntabwo ari ijambo ryiza, kuko Yesu ntabwo aza kutugira ibikoresho. Turi abana b'Imana Data, turi abavandimwe be, ntabwo rero turi ibikoresho bye. Iyo mvugo ntabwo abantu bakunze kuyikoresha. Umuntu ashobora kuyikoresha nk'ikigereranyo, ariko ikaba ikigereranyo nyine, kuko nawe ubwe yita umushumba, akita umuzabibu w'ukuri, akita umunyu w'Isaka twita umunyu. Ubwo ni uburyo bwo kuvuga, ntabwo turi umunyu nk'umunyu. Biba bifite iyo mvugo ifite icyo biyisobanura. Yewe n'urumuri nta muntu umurika mu nzu iwe, buri wese afite itara ririmo kwaka. Bikira Mariya rero rwose niwe barimo barabwira bati mushake abantu nyine babafasha, ariko Bikira Mariya umenye ko ari we wa mbere, kandi n'uwo nguwo ugufasha nyine nawe akasaba Bikira Mariya ko amufasha kugufasha. Ni ngombwa ko icyo kintu kigwa,
umusaserdoti nyine wari umwe wabwira kuberekeranye n'ubu butumwa nyine abupinga afite nyine ibindi bitekerezo mbese atanga ariko nanjye mubwira ibintu bibiri gusa ndamubwira nti iyo umuntu avuga Bikira Mariya abikuye ku mutima ujye ubyitondera kiriya ni ikintu gikomeye natwe dukwiye kwiga icya kabiri ndamubwira nti ibyerekeranye na se kibi nta yandi mashuri yo kuyiga usibye guhura nayo mu Rwanda mbese experience iyo umuntu yaba kurushaka experience yo kuba yarakubitanye amakofe na shitani aba afite icyo kurusha uwo muntu wagombye kumutega amatwi ibintu bikomeye ariko icyo nashaka kuvuga ni ibyerekeranye nyine na ibyerekeranye na rega n'igisirikare igisirikare cyabaye mu ntambara n'ikitarayibayemo ntabwo biba bifite ntabwo bizi kurwana kimwe ibyo rwose ni umuntu nyine wakubitanye na Sekibi hari isomo akura niyo mpamvu muri iyo myitozo kumva uko Sekibi umuntu arwana nayo uri mu myitozo ikomeye Bikira Mariya rero ni yewe ndumva ariyo ngabiro umutamu yaduha ya mbere muri uru rugendo niba rwose hari umuntu wumva ko Bikira Mariya ari kure ye atamuvugisha atamwita mama ngo yumve imama wanjye ntacyo muhisha ntacyo amisha ntawuhisha uwahishaho nk'uko bavuga abanyarwanda tuvuga tukivuga abanyarwanda ngo twikuremo niba tukemera ko turiho nk'uko abanyarwanda tuvuga ngo ntawuhisha uwahishaho imama wabo rwose muturere urugendo kandi rwoye kugutera ubwo kugira ngo wiyumve ko uri nk'umwana mu rugo nyine ugendana na mama wawe ko ntacyo uzamuburana ngira ngo hari ibintu mutagatifu Ludoviko wa Momfort yagiye atwigisha nyine byerekeranye na Bikira Mariya hari igitabo cye bahinduye mu Kinyarwanda cyiza cyane kivuga nyine yo byerekeranye n'imibanire yacu na Bikira Mariya ni kinini ariko si cyane ariko mu byo avugamo rero avuga Ezawu na Yakobo ukuntu Yakobo yibaniraga na nyina Rebeka nyine mu ibanga mu rukundo rukomeye naho Ezawu we akibera hanze buri gihe ahiga agira atari ikinyabibaraga akandi ari akanyantege nke ariko kakisunga nyina none igihe cyo kuragwa kigeze isababuriramo Yakobo wari mutoya mu myaka ntabwo ari we byari bigenewe umukuru niwe byari bigenewe ariko kubera nyina abari we nyine usigarana ubutwari kubera rero nyine n'urugero icyo gitabo wenda bagisomye nyine ababizi urugamba nyine rugamba Yakobo yarwanye n'umuvandimwe wacyo urwo rugamba nyine ruba hagati y'abambari ba shitani n'abana ba Bikira Mariya ariko abana ba Bikira Mariya ntibarwanisha imbaraga zabo ngo umubyeyi wabo arabarwanirira niyo mpamvu nibyo koko ibyo nyine Theodore avuga nibyo ko umuntu rwose agomba kwinjiramo kandi akagira ibintu akora ariko uwo mutima ukunda mamari urabiruta byose urabiruta byose kuko nibyakunanira wowe wiyabigukorera nk'uko nyine Yakobo ntiyari azi gutekera se ariko undi yavuye guhiga byose arabitegura we byose arabyitekera ashyira se ariko asanga Yakobo yavuyeyo yajyanye ibyo nyina yamutekeye ubutware yabutwaye kare Bikira Mariya rero ni ingenzi urugendo rwo guhura na Roho Mutagatifu gusa rero nyine hari ibindi ubwo hari abantu nyine usanga bavuga cyane Bikira Mariya ugasanga bo yajya kubabwira bagapfuka
bibaza bikira Mariya bamuryarya eh bamwe rero nabo ngabo nyine bamwe ati boze mubyeyi byose azabikora mubyeyi ariko yaba ati mwana wanje se rwose wanza ni utuzo araka maze se njye gukina umupira rya rwo nurugira eh ati wenda kwizeye ibyanjye byose uri bubikore ariko ntugire icyo umbwira umva rero aho niho Theodore yavugaga njye byose umubyeyi nawe arakwereka iryo jambo ati iri jambo ni ry'umwana wanjye nawe ryege ibyo koko ndimo ndagufasha ariko nawe icara hasi nkuko Yakobo yicaraga hasi kuri igihe hari ibintu byinshi bituzunguza bituzunguza ugasanga amasaha arimo araguruka ariko ijambo rya jambo rwose ugasanga ubundi nta muntu yagombye kubishishikariza kuko yagombye kumva ko neza umutima wawe ukunda iryo jambo uri kugushaho nyine ariko noneho ntacyo kwitwaza ushaka kuvuga ati njye mfite ikibazo cyo gusoma hari za aravidiyo yabyo ubwo rero nta mpamvu n'imwe yo kugira ngo rwose uba utaryumva ndetse kenshi uri kuri igihe gihagije kimwe mu bintu byoroheje byo gukora ariko ubushije nyine twavuze ko ari ugutandukana na Sekibi Sekibi rwose ibye byose amasezerano ye yose ukayimpapuro ukazica ibyo bintu byose wamusezeranyije ukabica n'ibyo yagusezeranyije ukabica ntacyo nkeneye cyawe nanjye nta cyanjye uzabona ibyo ari kuzampa byose ubijyane nanjye ntacyo gipfana nawe amasezerano turayasheshe ngiye gutangira ubuzima bushya kandi mama azamfasha Bikira Mariya uyu munsi rero muri urwo rugendo nari na nk'uko nyine nayobwiye gahunda twagenda dukurikiza nyuma y'uko umuntu navuga ni avuga ati ndasheshe hariho nk'ikintu gisigara muri we cyashegeshwe ndibuka rimwe hari umuntu wigeze kuza nyine ambwira ibibazo nyine yari afite bya roho hari umuntu nyine babanaga mu busambanyi sinzi wenda niba navuga icyiciro yari arimo wenda si ngombwa kuko iminyuru yose y'ubusambanyi nta muntu yikuramo roho mutagatifu atari we wayiciye noneho umuntu ndamubwira numva rero nyine niba ushaka kugira ngo ukurikire Yezu sese ayo masezerano mufite tangira bundi bushya ikado zose yaguhaye uzimusubize cyangwa uzitwike mbese inimero ye ya telefone naguhamagara ntuzitabe utangire ubuzima rwose ntawe uhuriye nawe ubona umwana w'umukobwa ahita aturika ararira ati rwose ibyo ntabwo nabishobora ariko ibyo ngibyo bisobanura iki ubwo nyine njyewe kubera ko nari menyereye guhura n'abantu nk'abo kandi bakabishobora naramubwiye nturibeye ntabwo uzi Yezu uwo ari we uzabishobora atari uko waba ufite imbaraga ahubwo kubera imbaraga za Yezu mwizere gusa wowe mwemerere asigaye uzareba ariko ubwo ngubwo ngo nta zina ry'umuntu mvuze ntacyo ikibi cyose nyine aho kiri ese kuki cyahihishe bumwumvise nibuka nyine n'indi nanone ijya gusa n'iyo ngira ngo rimwe na rimwe ndakunda kubivuga mu nyigisho zanjye abantu bagomba kwitonda ingoyi yo gusambana n'umuntu wihaye imana iri mu ngoyi zicika bigore yanjye ibyo bimenye neza iyo umuntu yatewe na Sekibi yo gusambana n'abapadiri kugira ngo uwo muntu azayive mu nzara ntabwo ari ibintu byoroshye igitangaza ariko rero Yezu ntabyo ndakora kumwemereye niba umuntu akugiriye inama ati kandagira hariya akaba ari gukandagira kiriya ibyo rero Bikira Mariya arabikora kuko nyine nk'uko mubizi ni umujyanama inama ze akugira icyo akubwira cyose ugikore icyo cyose Yezu
ibibazo by'uwo bavugana buga buri munsi amasaha n'amasaha bisa nkaho hasigaye ikintu kivide. Ariko ubwo icyo nshaka kuvuga nuko uwo muntu asigarana ibintu bimurya mu mutima. Mbere na mbere ashobora gukumbura uwo muntu kugira ngo yongere amuvugishe, icyo cyo nakitigisha uko. Ariko noneho hari no nuko icyo gihe iyo uwo muntu amaze gusohoka aho hantu amaso ya wa wundi arafunguka agatangira akabona ibibi uwo muntu yamukorera, akabona uburyo yagiye amukatakata ku mubiri, ibikomere amusigiye ibikomere. Muri urwo rugendo rero iyo umuntu amaze kubwira se ikiba kigenda, iyo imaze kugenda niho ubona ko hari ibintu yagukozemo, hari ibintu yagiye igasha muri wowe, hari icyo yakomerekeje mu buzima bwawe. Muri uru rugendo rero ntabwo nyine dushobora gusenderezwa dufite ibikomere tuzi kandi turwaye bitari mu nzira yo gukira, bitari mu nzira yo gukira. Kuko nabahaye urugero tugitangira nyine mbabwira nti Roho Mutagatifu tugiranya n'amazi kweza abivuga muri Yohani karindwi tatu na karindwi kugera tatu n'icyenda, amazi avubuka atanga ubugingo, amazi azirana n'igisebe. Ibyo numva twarabivuze ku munsi wa mbere twinjira muri uru rugendo, amazi azirana n'igisebe. Ntawe rero nk'umutagatifu yaza kugutera uburibwe akajya kufite igisebe, urumva nyine ntabwo yaza kugutera ibibazo. Niyo mpamvu ari ugukira ibyo bikomere. Nakunze rero kwigisha ibikomere inshuro nyinshi kuva muri bihumbi bibiri na rimwe. Inyigisho nakunze gutanga singiye kutanga wenda ubuhamya burebure kuri iyo nyigisho, kuko njyewe ubundi mbere y'uwo mwaka ubwo nari maze amezi mani nta kintu nari nzi ku bikomere, nta n'uwigeze abinyigisha nyine ngo ambwire ati ni gutya. Byavuye muri experience yanjye yo guhura na Yesu, mbese igihe nari ndimo n'umwiherero twakoreye i Remera Ruhondo, icyo gihe yari mu kwa kabiri cyangwa mu kwa kangahe, njyewe natangiye kumva muri iryo joro, mu ijoro bakora barara bashengereye, ariko umuntu akagira isaha nyine ashoboye igihe ashoboye, niho ibonye nanjye nk'umuntu ufite ibikomere. Ariko ntari nzi ibyo ari byo, noneho mpita mbona n'inzira yo kubikira. Umuntu agenda agaca penitensiya ku muntu aba asaba imbabazi, ku muntu ababarira, ese bisa nkaho ubwenge bwanjye nyine bumurikiwe kuri ibyo bintu. Ko mbere bavuga ngo ibikomere bikubise ibikomere, noneho kuva umunsi mvuye muri uwo mwiherero niho natangiye nanjye kubyigisha abandi. Noneho rero uko njyewe ngenda mbyigisha Roho Mutagatifu nanjye akagenda beze winjiye ku rugamba kugera kwigisha ku Rwanda, niba wemeye kubwira ibyo bintu abantu aho ni urugamba rutoroshye. Iyo umaze kubwira abantu ibikomere byabo biguha akazi, uburyo urugendo rwo gukira ibikomere umuntu araza ati mfasha kuri ubu buryo, nkaba mwana nyine umwana nyine rimwe hari ahantu nigeze kwigisha ibikomere, uwo mwana ndumva twaramuvuze nyine wababariye se wamugize wabo wari waramugiriye nabi, ati narakubabariye kibuka ibyo wankoreye, ariko narakubabariye. Twavuga ibyo kubabarira ubushize. Kuva rero icyo gihe nakunze nyine ku urumuri rwa Roho Mutagatifu gufasha abantu kumva ibyo bikomere. Kimwe mu bintu bigaragaza umuntu wakomeretse, benshi nyine inyigisho barayikurikiye wenda kuva ari n'abana, hari abarimo kunyumva nabyigije kuva ari n'abana biga mu mashuri abanza, kugira ngo wumve iki gikomere icyo ari cyo uhera ku
agenda yishimye rwose akagira cyo akabara tsitanye byose bihita bihinduka noneho niba ari ikintu basize mu nzira nk'abana bashyize ikintu mu nzira papa gisitayo ariko nyina w'umunyabinya ubwo nyine nta usinzira muri iryo joro arara batuka ijoro ryo uwo muntu ntabwo yakomeretse ku mubiri gusa aho yari yakomeretse kuko ibyo bitutsi ntabwo ari umubiri urimo kubibyara iyo nabi ntabwo ari umubiri urimo kubibyara wowe wakubiseho hari ububabare hari amaraso wenda avuye byabaye mfunira se ariko roho nyiyo niyo yashariye asigaye rero igatangira nyine ikariga nayo nyine igakora akazi kayo ubwo rero umuntu amaze gukubitwa n'ikintu umubiri afite igisebe iyo hagize umuntu ushaka kumukoza muri icyo gisebe abyitwaramo ku buryo bubiri ari nabwo nyine n'umuntu wakomeretse muri rusange kuri roho nawe niko yitwara nta bundi buryo bu wowe umuntu agiye gukora mu gisebe urabyitwaramo ni bubiri uramusunika cyangwa se umuhungu nta bundi buryo ni uko umusunika kintu kigenda kitagoneka cyangwa se wowe uti wabona umuntu ukurusha imbaraga ugahunga ubwo rero uhita ushaka uburyo abantu bakomeretse bitwa cyangwa se umuntu uburyo ayoborwa n'ibikomere bye kubibonera muri izo nzira ebyiri noneho ari ujya bikoresha byombi numva nyine akabanza akamutukagura akabona umuntu ntiyumva none akamubisa byose yabikoresheje noneho rero muri uko ku ubwo nabishyiraga mu nshinga ebyiri kwigirayo cyangwa kwigizayo kwigirayo cyangwa kwigizayo noneho iyo nshinga ishobora kuzamuka ikagera ku isonga kwigizayo bikabyara kwica naho kwigirayo bikabyara kwiyahura umuntu umaze gukomereka n'uko yitwa ku mutima ubwo rero ibiki se bikomeretsa ni uburyo bwo kwibukiranya na bamwe wenda hari n'abatarigeze bumva wenda iyo nyigisho nyitanga ukongeraho umutagatifu yamaye kuyitanga kuko hari abandi bazigisha na mukuru w'umutagatifu yagiye abafasha kubifashamo abandi iyo nyine mbese ntigishobora gukubita umuntu utsitaye cyangwa usitaye bamwe bavuga gutsitara abandi bavuga gusitara mu rwanda umuntu ukubiswe gutyo ni iki gishobora gukubitaro korowa ntitsitara ntabwo uri buzagenda ngo aho ikubite ku ibuye ashwe yewe n'undi uzakubita icumu ntazakubita icumuro korowa ntikubitwa icumu iriya cumu ntirigeraho rwose ni ibiki bikubitaro ni ibintu nabyo by'amaroho nye ibintu bitaboneshwa amaso ariko nyine biri aho ngaho bihari ni ibintu bibiri rero by'ingenzi kimwe cyitwa icyaha ikindi cyitwa urupfu kikaba ari ibintu by'inshuti bimeze nk'ikiganza kimwe cyangwa se ku giceri kiba gifite ande rumwe n'ubundi hamwe hari ishusho ishusho y'ikawa ahandi hari ibirunga cyangwa se impande ebyiri urupfu n'icyaha nuko bimeze kandi iyo se kibi bikoresha igana igitero rimwe na rimwe ikwereka kimwe ubundi ikakwereka ikindi bitewe n'uburyo ishaka kukugirira nkana ibyo rero byombi umuntu nta ntwaro n'imwe afite yo kugira icyo arwanya muri byo nta n'imwe aho cyane cyane nyine icyaha cy'inkomoko kibereye nta muntu ushobora nta bubasha umuntu afite bwo guhagarika icyaha nta bubasha afite bwo guhagarika urupfu ku buryo mbese ku buryo busanzwe bw'abantu Yesu Kristo wenyine mu gupfa kwe no kuzuka mu rupfu n'izuka bye niyo mpamvu ngewe ahantu henshi nakundaga kwigisha ibikomere kubera ko iyo umuntu atangiye nyine kubivuga ukora ahantu hari abantu bababaye nabanzaga kubabwira Yesu ubikize mva rero dore muganga tugiye kuvuga
ikintu kibahungabanya kuko dore muganga arahari yitwa Yesu nuko tubisanga mu ibaruwa ya mbere ya Petero umutwe umutwe wa kabiri mutagatifu Petero umutwe wa kabiri ngo kugera kwa 24 aba tubwira dere kuri 19 koko rero kwiyumanganya imibabaro yose ugirirwa uzira karengane ni ingabire iyo bikwa iyo bigiriwe guhesha Imana ikuzo murabona byabamo kuzo kwiyumanganya inkoni mukubitwa niba mwakoze ikosa ariko niba mwiyumanganyije imibabaro mwatewe n'icyiza mwakoze iyi ngabire mu maso y'Imana nuko rero icyo nicyo mwahamagariwe kuko na Kristo yababaye ku mpamvu yanyu akabasigira urugero kugira ngo mukurikize inzira ye utigeze akora icyaha kandi akaba atarigeze avuga ibinyoma agatukwa ariko ntasubize igitutsi mu bubabare bwe ntagira uwakanga ahubwo akiragiza umucamanza w'intabera we wajyanye ibyaha byacu mu mubiri we bwite ku musaraba kugira ngo nitumara gupfa ku byaha tubeho mu butunga niwe nyiri ibikomere byabakijije niwe nyiri ibikomere byabakijije urebye mbese aha tureba cyane ni ukuva ku murongo wa 21 kugera ku wa 24 ariko cyane cyane umutwe ku murongo wa 24 iyo nteruro ya nyuma niwe nyiri ibikomere byabakije ibikomere bya Yesu bikize byacu mu bikomere bye turahagirira ubu rero ibyo bikomere bya Yesu Kristo nabyo bidukiza gute se ibyo nabyo ni ibindi byo kuganiraho ariko ibyo ngibyo ndumva hari inyigisho nyine mushobora kumva kuko muri iki gihe nyine iyo ntangiye kwigisha abantu ibikomere ko no mube mu Kisipanyola aho ntangiye kukimenya nakunze kubigisha nabo ubundi hagombye kuba umwiherero gusa wo kwiga ibingibi kugenda uwo gukira ibikomere umwiherero w'urugendo rwo gukira ibikomere ushobora kuba umwiherero ubwapfa kora kwa ibintu birebire byinshi ibyo tuvuga kano kanya ni ukugira ngo mbese bibe kubwa ingabire ya Roho Mutagatifu fashe buri wese kuba yagira urumuri mu mutima we akagira nyine ikintu mwereka ati nanjye mfite kiriya gikomere dore uko byangendekeye noneho ibyo bikomere bya Yesu Kristo rero biradukiza ariko nturebe nyine biriya bavuga ngo n'ibikomere by'uko ari bitanu nabyo ariko nyine nk'uko navuze ko ikibazo mbere na mbere atari ku mubiri Yesu ibikomere bye mbere na mbere by'ibanze biri kuri roho nabyo urugero nyine hari urugero nakunze guha abantu imwe hari igihe nahuye n'ibitotezo bikomeye muri 2003 usibye ko atari mu mwaka wonyine wenda ariko icyo gihe mbese bwa muye n'ibitotezo ntari narigeze mpura na byo mbere kuko nyine bampamagaye kuri polisi inshuro ebyiri noneho bambaye guhamagara rwa mbere ubwa kabiri haza urundi none urwa kabiri ruje njye imbere ya Yesu imbere y'isakarame ariko Yesu kunde ziri noneho numva mutima wanjye Yesu arimo aransubiza mbese ariko asa n'utera urwenya arambwira ati atubonye umubwira ati none se njye bangenje bati numva mutima wanjye ko Yesu
nsanzwije gutyo none nange amaso arafunguka nabo sibundi ndi mu mikiko none se yezu nkurikiye koko bamugize ba none se bungiye wari none ariko bitabimpa imbaraga zo kwemera nyine nibangenze nange uko bashaka urumva iryo sengesho no urwo muri rwa yezu ruramurikira nyine gati erega erega ni nange nuko urumva ni igikomereke cyangwa igikomereke bamuhiga higa bamuhora ubusa acyomeka ku cyanjye akizi cyanjye antera ubutwari noneho urwo ni urugero ariko n'ibindi nyine mushobora ndumva hari inyigisho mfite mbivugamo muri makeya kandi mushobora gukurikira harimo nk'ibikomere nyine bya Yezu nko ubuhunzi kubungira mu Misiri icyo ni ikintu kitavugwa cyane ariko ni umuntu nyine utarahunze ntazi igikomere cy'ubuhunzi icyo ari cyo ariko Yezu warabizi ibyo byamubayeho urumva rero ko umuntu wese uvuga ko ari bamahatwa b'impunzi Yezu arabagusubiza kwa kundi nyine ariko se wowe uri mu biki njyewe se cya gikomere cye kigahisha cya kindi cye kikagitwikira kikagikiza ubwo ni urugero noneho dukomeje kubyerekeranya n'ibikomere muri rusange ubwo nyine turabyumva ubwo buryo bwo kwigirayo cyangwa kwigizayo muri rusange nyine abantu bose biyahura shitani nyine iba yakubise nyine igihe akumva arariwe rwose imibereho irarangiye ntabwo kugira ngo nkomeze kubaho nabi gutya cyangwa akibwira ko arimo guhima abantu atireka twose ntibazongere kumbona atireka mbabisa ntigendere ari data wacu wajya babwira akantu abana be ariko natekereho nawe ntabwo aka kantu nyamara ashobora kugira icyo kwigisha abana be nyine kugira ngo abereke ko ntawe ugomba kwirarika yarababwiraga ati niko sha ati wibwira ko upfuye ati ejo abana batajya kwiga ejo amashuri atatangira ari umuntu umuntu yigira yumva nyine rwose ari umuntu ari wakataraboneka kandi umuntu arapfa amashuri agakomeza inganda zigakora imodoka zigakomeza zikagenda ubuzima bugakomeza hari igihe umuntu yibwira ko nyine ahari nyine amaraso yatuma isirimbuka nyine abantu bose bagashira ibihingwa byose bigatuma yirata akagwa mu biganza bya seki ubwo rero umuntu nyine yibwira ko ahimye abandi abahimye abikize ko ubuzima bazakomeza bibereho wenda n'utwo yari afite badusigaremo bati ntacyo abahimyeho ese kiri bamubeshye gusa noneho ibikomeretsa turabibonye bya bintu bibiri icyitwa icyaha ariko si icyaha guti wowe icyaha ukora mbere na mbere nk'icyaha nyine abandi bakoze nk'icyaha cy'inkomoko icyaha abandi bakoze nawe kikugiraho uruhare icyaha cy'inkomoko icyaha cya so icyaha cya nyoko icyaha cy'abanyarwanda wowe wanyuraho uri umunyarwanda bati dore ba bandi ariko noneho icyaha umuntu agukorera ku buryo bwihariye umuntu nyine uguhiga ashaka kukwica kwicira se ugusambanyije ugufashe ku ngufu iyo yose ni ibibazo bigenda biseke bakubita akubita imihoro roho akubita imihoro noneho rero urupfu muri rusange nyine ubwabyo kumva ko uzapfa iyo nyine utarahura na Yezu ni ikibazo ubwabyo biraguhangayikisha noneho ariko hari ibintu unyuramo urupfu rwose rukubita ibyo rero nabyo nabyumvise kuko njyewe ntangira ibikomere kubyigisha abantu nabwiraga abantu ko ari icyaha gikomeretse kuko mu cyaha urupfu ruba rurimo igihe cyose nk'uko nabivuze ariko buri cyose gifite gifite nk'icyo gikora ko ukaba wabona iki ni icy'urupfu iki ni icya rupfu cyangwa se iki ni icya cyaha ubwo
nyine by'ibintu ngo amaso rimwe na rimwe asa n'afunguka ibi biterwa n'uko nakomeretse kandi yeza arakiza nk'umuntu nyine ufite igice cye cy'umubiri atakira bati wa wiyambariye kamba mbiri wabona amano yawe bati bakakwita izina bashaka bahereye ku mano none ukavuga uti ntawe uzongera kuyabona ayo mano rwose ugasa n'uyishe igihe ukambara inkweto zipfutse wabona abandi rwose ayo mano arazi ikibazo nyine cy'isambano ikibazo kiri ku mutima ko niba uyakiriye ntiwemeye ko imana data yakuremye ufitanye ikibazo nawe sekiga kukwandiye igice cy'umubiri wawe noneho uwuhindura igisingizo urumva uwo muntu aba abohotse ku kintu gikomeye hariho abantu batajya baseka karibwo yarasetse baramubwira bati utubabarire ntawe ushaka kongera kuyareba utubabarire wa muntu noneho amaze kubimenya ubwo nyine yajya guseka agafite urushyi ku munwa cyangwa se akagerageza gusekesha amenyo yo hasi cyangwa yo hejuru nyine iminwa yayikuruye yayikuruye cyangwa yakuruye hasi basanga noneho harabibuya noneho rero nta mubanda rwose nagiye mbabwira nti abo nagiye mbyigisha ntari rwose iyo ni sekibi nyine kubiba mwagahinda igihe cyose Yezu yaguhaye ingabire yo gusetsa abantu iyo usetse none iyo ngabire yikoreshe seka nawe seka ahasigaye urebe mu sekibi rako aseka iyo abikoze kabi nta muntu wongera kugira icyo avuga urabyuka ariko sekibi iba yamuzingazinze ikamugira umunyamujinya urumva agashaka impamvu zose zo kurakara kugira ngo adaseka umuntu iyo roho yarayishe nabi na urundi rugero nakunda gutanga nyine ni nyine kubera ibikomere kuko ibyo bigero navuze kwigiraho cyangwa kwigizayo sekibi kwereka ikintu uko ari kibi ino ryawe ni ribi amenyo yawe ni mabi ufite urutwa runini ufite ikabigira bito cyangwa binini noneho ibyo ngibyo ikwereka ku mubiri bigahita ntiwabyemera bigahita kubita umuhoro kuri roho ugasanga nyine umuntu wijimye mu maso agahinda n'ibiki byose noneho n'urumuri rwa pasika n'urugero rukurasaho ikada noneho rero hari ikindi nakunze kuvuga muri ibyo nyine abantu uriya muntu ngo afite amanywe nk'ibi biguru ngo ni imijumbajumba ngo ni nk'imyafu yari dutoya inini ngo ni imidido ngo ugasanga nyine ahora mu mapantaro ntabwo uzambonera amaguru noneho ariko mu mutima niba ikibazo kiri ikibazo si amaguru reka da amaguru ni nk'ay'abandi ntacyabuze urumva ariko se kibi nyine kubera ayo mayeri yakubise umutima yawe ushegeje ihere kuri icyo kintu nyine wanze kandi nyine udafite
rubanda ku kuva bafite amamere manini eh no yatangira nyine kwiruka eh anagakwa bateko batari maraturirimbisha akamuseka none none roba ugiye kwikiraho niki wa muntu nyine ntazongera kwiruka cyane kandi yarafite ingabire yo kuziruka kaba ntazigera yibuka nyine se kibira mu boye urabyumva umuntu yari kuzaba wenda umupolisi cyaje n'umusirikare ntazashobora kujyamo kuko bazamuseka urumva nyine se kibi ikaguhindurira umuhamagaro kuko yaguteye kutiyakira ibyo bintu bikaba byakugira umunyamujinya bikakubiba mu ishyari noneho abo ngabo narababwiraga ntumva rero abo bose bakubwira ngo mbagire ibere ngo n'ibiki byose uzababwira uti nashaka azagere ku birenge ni Yesu wayampaye inzu yamusingirizamo ni Imana Data wayampaye inzu yamusingirizamo ikibazo ufite wowe ni iki umugani urwenya nyine abantu bateraga nyine abantu bafite ikizina cy'ishyirahamwe giteye ishozi nyine noneho ngo bagiye kwandikisha ishyirahamwe ryabo wari wandikaga amashyirahamwe ateye ikizina se noneho baramubwira ati ariko se ko atari iryawe ikibazo ufite ni iki iyo zina si iryawe ayo mabere uwo muntu si wuyikoreye ikibazo afite ni iki tukumva we ikibazo afite arashaka kukigutwerera wikemera cyangwa ibyo rero nyine urugendo rwo kugenda umuntu yibwirira abantu utuntu nk'utwo kugira ngo wumve ko umuremyi wo kuremya agukunze rwose ntacyo yaguhaye kibi byose ari byiza ukabyakira umusingiza birabohora ku buryo bukomeye noneho rero ibimenyetso bimwe mbese mu bintu biranga aho se kibi yakubise ukuntu nyine mu mutima ufumva hameze bijyana nyine na za nshinga ebyiri kwigira no kwigizayo mu byerekeranye no kwigirayo se kibi imaze kugukubita nyine hari uburyo nyine roho yawe yitwara kugira ngo yigireyo ibikorwa bibera muri iyo roho yawe bijyanye no kwigirayo ni agahinda no kwigunga intimba ishavu inkeke kubura amahoro n'ibyishimo basa umuntu nyine nk'uko bamwe bavuga ngo yabaye kibihira cyangwa nyiramunuka nabi noneho ibyo ngibyo nyine buri gihe hari agahinda munzi igihe itakiza nyine burakari n'umujinya ni ibintu nyine bisa ni nk'ikariti nk'amande ebyiri nubona umuntu ababaye ujye umenya neza ko n'uburakari abwibitsemo uwo muntu ushatse nuzaba umuntu ashavuye uzabona umuntu ashobora kuvuga mu kanya kandi koko nushaka kuza nyine witoratoza ugira ibyo umubaza niko bizagenda urabyumva ubwo rero nyine hari ibyo ngibyo bijyanye n'agahinda nyine n'ishavu n'inkeke n'intimba umuntu akumva yabaho abandi batari akumva rwose kubana n'abandi nta noneho rero ku rundi ruhande hakaba nyine ibyo guhinda abandi kubigizayo nyine uburakari umujinya umushiha ibitutsi intonganya nyine ugasanga umuntu byamutsendereye ni semujinya waho ndumurandura nzuzi ubwo rero muri make niba wifitemo agahinda cyangwa se wifitemo uburakari ujye umenya ko sekibi nyine hari akantu yagukubise we nyine nibyo noneho rero ubwo hari ibindi nanone umuntu atagiye agenda atavuze ni ubwoba kumva nyine niba sekibi ikubise umuntu wese sekibi kimwe n'umuntu ikubise ku mubiri nyine umubiri wa mwubwo babyanze bikunze no kuri roho n'ubwo umuntu azarangwa n'ubwo noneho ubwo bwoba ujyane nyine n'isoni isoni zo urumva isoni n'ubwoba nabyo bifite ukuntu bishamikirana noneho hakaba ikinyoma kimwe mu bimenyetso by'abantu bakomeretse kubera iki kinyoma nyine urumva ni ukwigizayo hari ibintu byawe udashaka ko abantu bamenya noneho ukaba
kwicisha ikinyoma cyangwa se ukabitwikiriza ikinyoma kugira ngo batabimenye. None urugendo rwo gukira ibyo bikomere inzira nyine bikiza ni Yesu. Rwose umuntu wese wumva yarakomeretse nyine ajya amenya ko Yesu Kristo amutegereje kugira ngo amukize. Ntihakagire umuntu wishimira ko wishimira mu bikomere kuko nabyo ibyo ngibyo bigikomere. Guhora abantu barwaye indwara yo kudashaka gukira kugira tugira abana nyine umuntu yashoboraga kwirwaza kugira ngo ajya akora iki? Niba hari imirimo udashaka kujyamo nyine uti inzoka irandya ya ndwara nyine abantu bose barwara mu Rwanda ati inzoka irandya iri ati turwaye inzoka tuba wiyicarire hari urumva ubwo rero nyine hari abantu nabo badashaka gusohoka mu bikomere bya mutwaye mujye mutubara watwara ikomereke ariko se kugeza haravura ibikomere wamwegereye akagukiza muvandimwe. Noneho rero kugira ngo nyine wenda icyo navuga ni uko kugira ngo se kibikubite iyo icyo gisasu cyayo cyaba ari icy'urupfu cyaba ari icyaha se hari umuyoboro ishobora kukinyuzamo. Muri iyo miyoboro rero inyuza muri biriya byumviro byacu bitanu muri rusange. Ni ukuvuga ahubwo umuntu ukubwira ugutuka binyura kugira mu matwi. Urumva ikintu utashaka kumva kiragukomeretsa nyine. Noneho niba ari umuntu ushaka ari umuntu ukora nk'utuntu tw'utu nyine agakora utuntu tw'utumenyetso two kuguseka kuko ntacyo ni nko kwikora ku mutwe nyine urumva umuntu ibyo bintu udafite amaso ngo ubirebe ntabwo kibiya bikugezaho numva nyine iyo abikoze haruguru bigukomeretsa ariko wowe iyo ubibonye gutyo se kibyoherezayo nyine ako kanya nk'uko nawe gukomeretsa nyine ukoresheje ururimi rwawe iyo uvuga cyangwa se umuntu nyine ushobora kunyuza nyine kugukoraho kubigukoza nk'umuntu ukujombye ikintu noneho urugendo rwo gukira Yesu rwose kumva ko Yesu akiza muhamagare nta rindi zina rikiza usibye irye mwiyambaze nk'uko wabibona mu Banyaroma umutwe wa cumi umurongo wa cyenda n'uwa cumi cyangwa ibyakozwe n'umutwe wa kane umurongo wa cumi na kabiri ku isi nta rindi zina twahawe dushobora gukirizwamo usibye iryo. Iryo zina rirakiza niba Yesu mutuye agahinda kawe nk'uko bivuga muri Matayo cumi na rimwe mirongo itatu makumyabiri n'umunani mirongo itandatu nimunsange mwese abarushye n'abaremerewe n'imitwaro nzabaruhura nimundebereho kuko mfite umutima utuza kandi woroshye nimunsange nzabaruhura nsanga Yesu akuruhura imitwaro y'ibikomere aho rero uhurira nawe hari ubwo bwo kunga umwe nawe umuhamagaranye Yesu ugize ibikomere navukanye ngize ibikomere nagiriye mu nda ya mama Yesu Kristo ngize ibikomere bimubwire bimuture umuhamagara ahantu hose n'umuhamagara umwemera arita. Noneho hariya mu Banyaroma umutwe wa cumi umurongo wa cyenda n'uwa cumi baravuga bati niba wamamarisha umuntu wa ko Kristo ari nyagasani ukemera mu mutima we ko Imana yamuvuye mu bapfu uzarokorwa ibikomere uzakizwa ibikomere byawe kuko Yesu Kristo afite ububasha bubidukiza yari pfuye arazuka kubera wowe ibikomere byawe bifite umuti uwo muti ni Yesu Kristo wagupfiriye akazuka agahinda kawe gafite umuti ni Yesu uburakari bwawe bufite umuti ni Yesu ubwoba bwawe bufite umuti ni Yesu isoni zawe zifite umuti ni Yesu zazindi ziroshe zirisha uburozi hari abagiye baburya kubera izo soni hari ngo ikintu rwose kibi yakunze gukoresha kenshi cyo kugusha abantu mu busambanyi nyine umuntu akakwinjiza ahantu akaza yambaye ubusa ntacyo mwavuga noneho yamara kandi ari umuntu ukomeye ukurusha imyaka cyangwa se ni umuntu wo mu nzego za leta cyangwa za kiliziya kuko ndaba nabonye
yabonye uyu munyacyubahiro wo kuri urugo we yambaye ubusa subu ubwambye isoni zika rwose zikakuyobora kugeza iyo wagukoresheje ibyo ngibyo ashaka agasigara nyine yakugize agakoresho ke afite mu kiganza cye kubera ko isoni yazishize mbere nawe agahita zikuvura nyine mu rundi rwego noneho hari benshi nyine badashaka penetensiya kubera izo isoni bityo ntibakire by'ukuri kimwe n'ubwoba kira isoni n'ubwoba mu gushaka penetensiya birazitira cyane noneho rero iyo ibyo bikomere iyo se kibi nyine maze gukubita gutyo urumva ibaye guciye intege nyine urumva ibikomere ni amarembo se kibiyitirira igaba ibindi bitero cyangwa igukoresha n'ibindi byinshi urugendo rwo gukira ni Yezu Yezu uhamagara Yezu rwose Yezu ndakwizera nk'uko yabitoje mama Santa Faustina mama fa mutagatifu mama Faustina Yezu Yezu ndakwizera kuko bimwe mu bimenyetso nane by'umuntu wakomeretse ubwo navuze agahinda ariko sinabivuze byose hari kutagira umuntu agirira ikizere ibyo byo bikaba nk'itege rwose uwo ari we wese ariho na Yezu nyine niyo na Imana data bose hanze biriya bintu byose byambayeho kubera iki noneho rero hindura imvugo urwanye shitani kubeshya uvuga Yezu ndakwizera ni wowe makiriro yanjye ni wowe buhungiro bwanjye nta wundi mfite usibye wowe Yezu nkizi ibikomere byanjye wo mu mutima wanjye yewe noneho ugakomeza ubwo nyine ni uburyo bwo kumuganiriza umuturi ibikomere byawe ariko Yezu tuzi aho duhurira nawe usibye guhamagara izina rye Yezu mbere na mbere ari mu misa nujya mu misa mu maturo turi uturi ibikomere byawe igihe cyo gutura ubwo bwo bufite izo soni hariho nk'ikintu nyine ubwo hari ikintu navuze hari sinkirangiza ukuntu muri icyo muri 2025 icyambayeho kugira ngo ntangire kumva kupfa gukomeretsa nk'uko nagize impanuka iyo mpanuka nyine yabaye kuri 19 z'ukwa gatatu muri 2025 aho bita ku rutare rwa Kamenge ari ku munsi wa Yozefu Mutagatifu icyo gihe nyine taxi nari ndimo ziriya ntoya za minibus zajyagamo abantu 18 19 17 ikocorana n'igikamyo hari ya muri rya koni rwose mbese utarareba mu Ruhango uturutse za Butare ubwo nyine aho nkangukiye nsanga imodoka yibirinduye ubwo buhamya njyane nakunze kubutanga noneho njyewe ngira ngo nyine wenda hari ikintu cyamvuyeho urura akaguru urukweto rwo rusigarayo ndarwihorera numva amaguru yanjye aracyandiho ubwo ndazamuka nurira nyine yari yiyubitse mbese iryamye ku rubavu ihagarara hejuru ubundi ndasimbuka ndebye nsanga imirambo iruzuye abantu nyine imirambo amaraso zikuri nyine yewe numvise nkaho ntacyo nabaye nari mfite utuntu tw'udusebe tutari tudakabije ubwo nahamagara umupadiri wo mu Ruhango nyine telefone yari yanifunze nayicana hamagara umupadiri wo mu Ruhango araza nyine ansubiza kuri paruwasi ya Kigoma Gatagara aho nabaga anza nyine kujya kuri centre de sante bapfuka ibisebe byanjye ko nsubira mu rugo nyine nta kibazo numva ko nta cyabaye njyewe nyine ariko nta wundi muntu ubwo nabonye waba uhagaze nkanjye abantu bose bari muri iyo tagisi sinzi niba bose barapfuye ariko nta wundi nabonye uhagaze nkanjye Yezu nyine azi impamvu ubwo ngubwo se kigali yamvuriza iki natangiye kubyumva nijoro nabuze ibitotsi iryo joro noneho nkajya ncikagurika mva mfite ubwoba nashaka gucana itara kandi narajyaga mbibuza abantu
nyine nari nihagazeho ndasenga ariko noneho ngahita mbona ya mashusho yose y'urupfu y'abantu bako bari barambitse aho ngaho amaraso natinze mu munota umwe ngira ngakanguka ndarandwana narwo nyine ntangira kumva burya narwo hari ikintu gukora ngo ntacyaha nari nakoze muri ibyo ariko nyine nari mfite ibikomere iby'umuntu nyine wakozweho n'icyaha nahise natangiye nyine urugendo rwo kubikira ubu ndimo kuvuga ngira nyine mbyereka Yesu Yesu urugendo nyine rwose uko ngiye kubivuga ndangiza nihuse nuko nyine ngenda bishira Yesu agenda bigeza ariko nyine noneho mbikuramo inyigisho yo kuba ni urupfu ko rukomeretsa dore ibimenyetso by'undi muntu wakomerekejwe n'urupfu dore nuko bikira ubwo urugendo nyine aho mu misa gutura Yesu byagukomerekeje ibyo ibikomere byawe nk'ituro kugira ngo Roho Mutagatifu uri umuhindura umugati na divayina wakumanukireho byose byomore noneho ubwo mukarisitiya nyine misa no gushengerera imbere ya Yesu kwitegereza mu ituze uwo twitangiye aho atamirije muri tabere na koro kwitegereza dutuje uwo twitangiye aho atamirije aho atetse muri tebere na koro cyangwa se ari kuri aritari ukamwitegereza ukamuhamagara ngo ature mu mutima wawe yinjire agenda akora ku bikomere Yesu kora aho hariya mu mateka yawe yose ukabimutura hanyuma ugatuza asigaye nawe agatembera mu mutima wawe abitengagura aguha gutuza no gutekana yumva ikinyarwanda kirimo kuza kubera ko ndimo kukivuga ubundi nyine umuntu aba avuga urundi rurimi n'amagambo rimwe na rimwe ahari agasa nasa nagenda ajya kure none yindi ntambwe ugushaka penetensiya nk'uko twabivuze ugushaka penetensiya kwishaka neza ibyo tuzagira igihe cyo kubivugaho ntishaka neza rwose ubundi hari penetensiya nyine yo gukiza ibikomeye hakaba penetensiya yo gusenya ibihango bitewe n'icyo wagambiriye gukora n'urugamba warwaniye kurwana na sekibi muri penetensiya noneho penetensiya gusaba imbabazi nyagasani Yezu gusaba imbabazi Imana Data gusaba imbabazi Roho Mutagatifu ariko noneho nawe ukababaye gusaba imbabazi n'abantu nawe ubababaye iyo ni iyindi ntambwe penetensiya noneho gusaba imbabazi no kuzitanga ubwo nihuse kugira ngo ndangize iminota irimo yagiye kuko ni ingenzi ibyo turimo kurangirizaho ibisingizo ibyo nabyo wenda tuzagira igihe cyo kubivugaho kwigisha abantu gusingiza abataramenyereye kubikora nk'uko muri mu byahishuwe mu mutwe wa 16 25 mutagatifu Silasi na mutagatifu Pawulo basingije bari mu buroko bafunze baboshye ibisingizo bikababohora ibisingizo rero bikiri bikomere gusingiriza Yezu mu buzima bwe bwose singirizwa muri ibi byose byambabeyeho Yezu Kristu singizwa Mana Data singizwa Roho Mutagatifu ibi byose ni ubusa imbere yawe singizwa kuko uri Imana y'urukundo Imana y'ububasha singizwa dawe noneho gusaba imbabazi no kuzitanga ibisingizo noneho bikira Mariya kumutuma byo kandi noneho ugakurikiza inama ze kuvuga amasengesho nyine agusaba kuvuga urwo rugenda guherekejemo ukiri ibikomere ukamubwira byose ibyagiye bigukomeretsa mukajya mubiganira nka mama wawe noneho ikindi ni kugira umuntu usangiza ubuzima bwawe kuko muri penetensiya ntabwo wajyayo ngo ubare inkuru ibizakujyanayo ariko noneho gushaka umuntu uzabanira inkuru y'ubuzima bwawe guhera ibyo wibuka byose byagiye bigukondagura ukaba utekereza nk'amateka noneho mugasingamo bisa n'urugendo rukomeye kureba umuntu usangiza ubuzima bwawe ufitiye icyizere ariko aha ngaha ugomba kubyitondamo kuko se ikibi ishobora kuba gutegera ikagurugura kuko
niba yishimiye gukira ukagenda nyine ukajya kwitura umuntu utari mu gutega amatwi cyangwa se ahubwo uri gukubita urwingusho ku buryo yaba yakubereye nka muganganye. Yesu rero afashe buri wese gukira ibikomere bye. Yesu nyine ibikomere bidukiza yinjire mu buzima bwa buri wese, bityo buri wese ku munsi wa Pentekosti azabe rwose afite umutima wakijijwe ibikomere kugira ngo Roho Mutagatifu amusige amavuta y'urukundo rwe, impumuro y'urukundo rwe yuzura umutima we. Bikira Mariya akomeze aherekeze buri wese muri urwo rugendo. Bikira Mariya utarasoma mu cyaha uragira usabira twese abakundi. Singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Narangije mukoze padiri kugira ngo ari nk'umuntu waba ufite akabazo cyangwa se icyasobanuza kitumvikanye yafata umwanya mutoya tukawukoresha hanyuma tugasoza. Icyo gihe uba wafite ikibazo yamanikaga urutoki cyangwa ikiganza tukamuha umwanya cyangwa agafungura mikoro ye akabibaza kuko ntawe umuyifunguye uretse njye ugiye kuyifunga. Murakoze cyane. Yewe nifuzaga ko ku bikomere mwazongera mukatuganiriraho cyane ku bikomere. Ha kibazo rwose niba nyine ariko nyine ntabwo bihwana izo nyigisho zirahari. Iyo umuntu yigisha abandi nyine Roho Mutagatifu we biba bifite Roho Mutagatifu akora kurushaho, ntabwo ari kimwe no kumva inyigisho wenda nahaye abandi bantu. Kuko Roho Mutagatifu aba areba mu mutima wa buri wese ku buryo agenda abwira buri wese kuko dukunda nyine aba azi buri wese icyo akeneye. Niyo mpamvu rero ubwo nyine nta kibazo rwose, nta kibazo mu mwanya twaza gushaka cyangwa se n'indi myinshi yose yaba ngombwa kugira ngo buri wese, cyane cyane ko ibi bikomere nyine kubimenya ni ngombwa ku bantu nyine bazatega amatwi abantu kuko nyine nyine ni amarembo ya Sekibi ndetse rimwe na rimwe wenda iba atari Sekibi ubwayo mbese ariko ibikomere mbese ari byo yahereyeho ikigaragaza nk'umuntu wahanzweho neza kandi ariyo nyine irimo gukoresha ibikomere. Numva rero uburyo bwo kuyirwanya iyo Sekibi ni ugukora urugendo rwo gukira ibyo bikomere mbere na mbere igira urwitwazo ku buryo iyo ibyo bikomere bikize nayo ishobora kutabona nyine ntibona kukongera kugukoresha. Hari undi yafungura mikoro na byo twihuse hanyuma akabaza cyangwa agasobanuza. Aya masaha yagiye ntibashaka hari gutinda. Hari ibintu bisaba ubwitange rega. Hari ibisaba ubwitange nyine kugira ngo nyine ibyo ngibyo murabizi muri ibi byo ku muri ubu rugamba nyine ubwitange ni ngombwa kandi ubwitange nyine bujyana no kwica izindi gahunda. Ibyo rwose mujye mubimenya ko umuntu ugira avuga ati nzubahiriza gahunda yanjye uko iteye iryo tegeko ribangamiye ubwitange. Ubwitange nyine ni ukuvuga uti dore ndi hano ibigomba gukorwa byose nyine nk'umusirikare uri ku rugamba avayo rurangiye cyangwa ntibavuze bati barateye ntabwo azavuga ngo ariko se nk'uko byari bihiye ngo none se ubwo nyine ni uko nyine n'urugamba n'ubu turimo turarurwana rero
byose ndatekereza ko nta mugu gifite ikibazo kindi. Kandi kandi ko ibyo nyine Regine amaze kuvuga ko azabaho ikindi gihe cyo kuba twabivugaho ubwo biza haza ibyo bibazo nabyo bizasubizwa icyo gihe cyangwa se Roho Mutagatifu bwe afite nuko azagenda yigishiriza buri wese. Yego nibyo. Barongera ngo twagana ku musozo, sinzi umuntu waba afite igitabo hafi akatusomera amagambo y'umunsi, hanyuma twavuze isengesho ritura ryo gusoza Padiri akagumigisha. Sonra gatandatu ijambo rya nyagasani. Uyu munsi zanira roho zigwa neza n'iziyoroshya hamwe n'iz'abana batoya, maze uziyobore mu nyanja y'impuhwe zanjye. Izo roho nizo zisa rwose n'umutima wanjye, ikindi kandi nizo zankomezaga nkihangana gihe cy'isamba ryanjye. Nazibonye rwose nk'abamarayika b'isi barinda ritari zanjye zose. Izo roho nzazisendera kuba imigisha yanjye, kuko umutima wiyoroshya afitiye icyizere ari wo wonyine ushobora kwakira ingabire zanjye. Dusabire abana n'abafite umutima woroshya. Nyagasani Yezu nyir'impuhwe nyinshi, wowe wavuze uti mundebereho kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya. Akira mu ngoro y'umutima wawe wiyoroshya, imitima igwa neza kandi yiyoroshya hamwe n'iy'abana batoya. Izo roho zishimisha ijuru ryose kandi zigatwikirwa n'urukundo rudasanzwe rw'Imana Data iri mu ijuru. Zimeze nk'indabyo zihumura neza zikatuma ubwami bw'ijuru, aho Imana yishimiye iyo mpumuro y'ubutungane bwazo. Zituza igihe cyose mu mutima wawe, zihore ziririmba igisingizo cy'urukundo n'impuhwe by'Imana. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya ahubwo udukize icyago. Amina. Ndakuramutsa Mariya, mujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu mubyeyi w'Imana, urajya udusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, yubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Dawe Mana Ihoraho, reba n'impuhwe roho zicisha bugufi n'iziyoroshya ndetse n'iz'abana bato kandi zikundwa cyane n'umwana wawe Yesu Kristo. Kubera kamere yazo zisa cyane na Yesu Kristo, uburyo nazo zifite ububasha budasanzwe imbere y'ubwami bw'Imana Data, umubyeyi w'impuhwe zose. Turagusaba rero umubyeyi w'impuhwe zose, kubera urukundo ufitiye izo roho n'ibyishimo zigutera, guha umugisha isi yose kugira ngo dushobore gusingiza ubudahwema
Mwezawe. Amina. Kandi yarasani mana yacu uyu mugoroba ndetse ijoro tugutuye imitima yacu kugira ngo duhe kumenya gutuza no koroshya nyagasani Yesu Kristo duhe kukwakira by'ukuri kugira ngo imitima yacu ku mwami uri nyagasani uri Imana yacu n'umukiza wacu urakwiyeguriye tukweguriye ubwenge n'imitima roho n'imibiri byacu kwegura imiryango yacu n'iyawe nyagasani kugira ngo uduhe umugisha kandi udukomeze nawe mubyeyi wacu Mariya twiyemeje kugendana nawe duherekeze muri uru rugendo rwo kuvugurura ingabire za Roho Mutagatifu duherekeze muri uru rugendo rw'ubuzima kandi ugumane natwe ku rugamba Bikira Mariya nyir'impuhwe ugeze kumva kubashimisha agutakambira mu murenge w'umusabire nicyo gituma mwizera ndagukana nkugangira ntagare kuko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza birengagiza ibyo nkubwira mu byo mbyitemo amina ubaho Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka iwawe n'ubuntu iteka ryose amina nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi nkaranira ushobora byose nabaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Amahoro, amahoro, amahoro ni neza bavandimwe. Tuyakunde, tuyishimire, kuko Imana idahwema kubitwibutsa. Thank you.